Msaada wa nini muta kisha kufa? Unasubiri nife ili mniite ngo yari mwiza. Haha. Morning Music Studio. Komesaya w'abanyakara bashe kugira ngo nawe ngo yisoromere. Bashe kugira ngo nawe ngo yisoromere. Fasha hakiri kare bitabaye ngombwa ku muntu yagirika. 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 Urashaka kumubona mu birori bye yasaze ngo nge wiyobonye bimeze bityo udacyanje arasanga umutwe mu maguru agahinda na Congo pa ngo twebwe abantu twumva ko tubaye igihe kirekire mu byahe byo kajya kw'intebe y'umukire intebe y'umukene ngo ariko bose iyo batambitse batambika kimwe ururimi rwabo rwo nirwo rubahindura intwari abo ibikorwa byabo ibyo bakabimira bunguri ngo ariko jyewe reka nkomeze shima uwanzanye ngo kuko ari wuzi ibyanjye ngo mana ngo ndagusaba kugira ngo mbone inoti kuko hano ku isi nizo zikenewe kugira ngo ubone inoti ngo ntuzibe ngo kugira ngo ubone inoti ngo ntuzice ngo kugira ngo ubone inoti ngo ntuzangize iby'abandi wangikira we ahubwo ata ku muhanda ku intambwe ya mbere nambutse umuhanda ku intambwe ya kabiri nambika umuhanda turayo ni uko iya kane ni uko iya gatanu nkandagira bitanu aho hantu mpita niyongoza kuva aho hantu nabonye abagome bikoreye bajya guhamba babatambagiza umugi bakibagiza ko barimo bagira nabi ngo kandi ingaruka yo guhana ikibi ngo nisiraho ubuto bw'intobo ntiwibuza gusharira ngo nashidutse ubona inagendereye n'urumbura mu mashuka ngambwira ko ngo turumbuka wa mwage we kuko abakurenze ubukire baraje ngo kandi imyenda yawe ngo uyisange hanze ku rubaraza uhite wikura ngo nanjye nabikoze nk'uko abibwiye ngo mu kugera hanze kwanjye ngo nasimura n'abambaye imyenda isa ngo mu gutangira kumbazaho nuruka ngo nanjye nababwiye ko nuruka imare dasigi ngo bahise bamboneza inkumi nyinshi mu mazuru ngo bambwira ngo iwanyu n'imare mwasinze iwanyu n'imare mwasinze ngo nanjye ngo nakomeje kubabwira ngo agahinda kanjye ngo bahise bambwira ngo reka tubirangise ngo pa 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 pa. Fasha hakiri kare bitabaye ngombwa ku muntu yagirika. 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 Yaba urupfu rwishyurwaga ngo Michael Jackson yari kurwishyura rukamusubiza ngo n'aya mapura ngo rake dube we yari kwishyura ngo ariko agakomeza kuba ku isi amara masa ngo bombo marire we nk'abarasita be ngo twari kwegeranya amafaranga ngo ariko agakomeza kuba ku isi ariko ababaye ngo ni ukurongo mwabaciye mwe ngo bashinzi bo kora ku mikati ngo ni mukati kanga ngo mwarayabonye ngo kuko namwe ngo wabajyana kure y'imbibi ngo yabapima ngo agasanga mufite ibirarane ngo byinshi by'amapura nuko ubwo bukire bwanyu muhetse ngo muhetse amadeni ngamarira ngamaganya ngizisi ngazanyu ngo zo mu miryango ngo zitera bamwe gusaza ngo barateka nimuhishe ngo mutita ngo kuri bamwe mutasi ngo umunzani w'ubushobozi ngo izo veniseke ngo mutambaza ngo kubagendana karaseri ngo mukibabutare ngo natwe ngo zatubera ngo natwe ngo zatubera ngo ye. Fasha hakiri kare bitabaye ngombwa ku muntu yagirika. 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 Komesaya w'abanyakara ngo pisi kuba jama banje ba Marita City Crew ngo muri Kiss Music Studio ye. Fasha hakiri kare bitabaye ngombwa ku muntu yagirika. Fasha